aho turi burebere hamwe hadisi y'umwimana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakiriwe na Abi Hurayrata an Abi Hurayrata radiyallahu anhu ani nabiyyi sallallahu alayhi wasallam qala ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا غم ولا أذى حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله تعالى بها خطاياه متفق عليه مري حديث ياتي نا أبي هريرة رضي الله عنه أتبجر يوكو إنو ممان محمد صلى الله عليه وسلم يفوز مري حديثي ما يصيب المسلم من نصبه وبوندي أبي هريرة رضي الله عنه تقبوني يوكو أدي مريبا باندي باتري حديث نيش كنو ممان محمد صلى الله عليه وسلم أكبا أريوي مصحبا وامبريم وصحبا بنو ممان محمد صلى الله عليه وسلم باتري حديث نيش كنو ممان محمد صلى الله عليه وسلم إي حديث نمتفق عليه kavuze yuko hadisi iri muttafaqun alayhi ari hadisi ibarandikwe mu gitabo cya Bukhari na Muslim no kwango hadisi ni hadisi yaba bashehe babiri aribo Bukhari na Muslim muri hadisi numwe mana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam uyu munsi turi burebere hamwe ifaida n'ubusobanuro n'inyungu tuvana muri hadisi numwe mana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akaba ari naryo somo ryacu rya karindwi rya hadisi kuri uyu munsi an abi hurayrata biturutse kwa abi hurayrata uyu abi hurayrata bamwita abdurrahman bun sakhar izina rye ni abdurrahman bun sakhar ani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam atugira yuko inumwe mana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam qala yaravuze ma yusibu almuslim min nasabi umusiramu ntabwo yazagerwaho n'ibibazo anasabi bimaana taabu taabu ni bibazo mu giswahili bavuga taabu no kuvuga ngo ma yusibu almuslim min nasabi ntabwo umusiramu azagerwaho n'ibibazo wala wasabin wala hammin cyangwa uburwayi wala hazanin cyangwa agahinda hazani na agahinda wala ghammin wala adha cyangwa se ibintu bishobora kuba bitamushimishije hatta shawka tuyushakuha kugeza ubwo n'uruha rushobora kuba rwamujomba mu kirenge cye ihwa no kuvuga ngo illa kafara Allahu ta'ala biha khatayahu usibye yuko imana subhanahu wa ta'ala imubabarira ibyaha bye no kuvuga ngo iyi hadisi ni hadisi ya Abi Hurayra ni hadisi itwigisha kugira subra kubera ko inumwe mana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itugira yuko nta na rimwe umusilamu azagerwaho n'ibi bintu byose twavuze uburwayi agahinda kwigunga kugeza ubwo ihwa rishobora kuba ryamujomba mu kirenge cye akagira subra illa kafara Allahu ta'ala biha min khataya usibye yuko imana subhanahu wa ta'ala ishobora kumubabarira ibyaha bye no kuvuga ngo muri hadisi ni hadisi twigisha yuko abantu bagomba kugira subira abantu bagomba kwizera Imana subhanahu wa ta'ala kubera yuko ibi byose abantu bahura nabyo Imana subhanahu wa ta'ala iba yarabyanditse mu gitabo cyayo Ibnul Qayyim yaqulu Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala Ibnul Qayyim avuga yuko la tadhunnu an atujira yuko الناس كلهم مصابون اما بفوات محبوب او بمحصول مكروه نكوفا ngo abantu bose hano ku isi mara subhanahu wa ta'ala umunashaka kuba yibwira yuko ari we ufite ibibazo cyangwa se kuba ari umukene cyangwa se kuba afite uburwayi runaka abandi bishimye hano ku isi hapana atugira yuko abantu bose الناس كلهم مصابون abantu bose bahura n'ibigeragezo by'Imana subhanahu wa ta'ala umuntu ashobora kuba adafite umutungo ariko
afite ahandi hantu avana ibyishimo. Umuntu ashobora kuba afite umutungo ariko afite ibintu bimboje, ashobora kuba afite agahinda aterwa n'abana be, ashobora kuba afite agahinda aterwa n'umugore we, na none n'umugore we n'umugore nawe nuko ashobora kuba afite agahinda aterwa n'umugabo we, ashobora kuba afite agahinda aterwa n'abana be. Ariko muri hadisi n'umwana Muhammadin sallallahu alayhi wasallama itwigisha yuko babandi bazagira agahinda, babandi bazahura n'ibibazo bitandukanye, babandi bazaba bafite uburwayi, ariko bakagira ukwihangana, Imana subhanahu wa ta'ala izababarira cyangwa se izabahembera ukwihangana bageze mu guhura n'ibyo bigeragezo byose bahuye nabyo. Mu by'ukuri abantu bagomba kumenya yuko ibyo abantu bahura byose nabyo ni kadari y'Imana subhanahu wa ta'ala. Imana subhanahu wa ta'ala iba yarabibageneye kubera ko Imana ivuga muri Qur'ani, ma asaba min musibatin fil awdi wala fi anfusikum يعني من أمراض من أوجاع من هموم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. إيمان سبحانه وتعالى في قمر القرآن ما أصاب من مصيبة نانرمي مزاجرواه نبي جراجزو نبي بازو في الأرض حانو كويسي ولا في أنفسكم cyangwa se mu mitima yanyu. Ni ukuvuga ngo kuba umuntu yagira ibibazo mu mutima cyangwa se mu mutima we niko kagahinda twavugaga. Umuntu ashobora kuba afite amafaranga, afite ibintu byose akeneye, afite imodoka, afite inzu, afite umugore, ariko akaba afite agahinda aterwa n'umugore we cyangwa se umugore aterwa n'umugabo we cyangwa se ababyeyi baterwa n'abana babo. Imana subhanahu wa ta'ala itubwira yuko abangaba illa fi kitabi min qabli an nabraha, abangaba bajye bamenya yuko ibi byose bahura nabyo Imana subhanahu wa ta'ala iba yarabibageneye cyangwa se iba yarabyanditse mbere yuko bibageraho. Icyangombwa ni uko abantu bagira subira, kubera yuko aba bandi bagira subira kuri bya bindi Imana subhanahu wa ta'ala iba yabagerageje cyangwa se kubigeragezo by'Imana subhanahu wa ta'ala, bajye bamenya yuko Imana subhanahu wa ta'ala izabibahembera. Kubera yuko umuntu naramuka arwaye ariko akagira ukwihangana, batubwira yuko iyo arwaye Imana subhanahu wa ta'ala igenda imubabarira ibyaha bye. Hanyuma ikintu cyiza gishobora kuba cyatuma umuntu yishima kabone nubwo yagira agahinda cyangwa se ibibazo, nuko agomba ko yagomba kwiha Imana subhanahu wa ta'ala akaba umukunzi w'Imana subhanahu wa ta'ala. Kubera ko Imana subhanahu wa ta'ala ivuga muri Qur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ese ntabwo babona yuko abakunzi b'Imana subhanahu wa ta'ala nta gahinda bagira cyangwa se ukwigunga? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari umukunzi w'Imana subhanahu wa ta'ala, uyu muntu yihaye Imana subhanahu wa ta'ala ntabwo agira agahinda kuri bya bindi aba yahuye nabyo cyangwa se uburwayi cyangwa kuba yabura umuntu cyangwa se kuba yagira ibigeragezo hano ku isi. Kuko rero ko Imana subhanahu wa ta'ala ivuga yuko alladhina amanu wa kanu yattaquna, abo ngabo ni babandi bemeye Imana subhanahu wa ta'ala kandi bakayitinya. Ni ukuvuga ngo muri hadisi n'umwana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama yakiriwe na Abi Huraira, ni hadisi itwigisha kwihangana, ni hadisi itwigisha kuba abantu bakikira Imana subhanahu wa ta'ala ibyiza, ni hadisi itwereka yuko bya bindi abantu bahura nabyo insha Allah ku munsi wa nyuma Imana subhanahu wa ta'ala izabibahembera cyangwa se izabaha sawabu zo kuba umuntu yarahuye n'ibibazo n'agahinda n'uburwayi ariko akihangana kubera Imana subhanahu wa ta'ala. Mimma yustafadu min alhadisi, mu byo abantu bashobora kuba bakunguka muri hadisi n'umwana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, icya mbere المؤذيات التي تصيب المؤمن تطهره من الذنوب. نوكو جابيندي بتراغهيندا umuntu cyangwa se bishobora kumuzanira huzni cyangwa se taabu mu byukuri biri muri bya bindi Imana subhanahu wa ta'ala tutahiruhu min adh-dhunub. Imana subhanahu wa ta'ala iramweza, ni ukuvuga ngo iyo umuntu arwaye igihe kirekire cyangwa se umuntu arwaye ariko akagira asubira ku Mana subhanahu wa ta'ala, uburwayi tutahiruhu min adh-dhunub, uburwayi buramweza cyangwa se bugenda buhanagura ibyaha yaba yarakoze hano ku isi. Hanyuma ikindi, yanba'i ala al-'abdi alla yajma'u ala nafsihi bayna al-adha wa watafwiti athawab. Nuko era yuko nukuwa ngo jari wiku yeko umwemera Imana cyangwa se umuntu
alla yajma ala nafsi kuba atakusanya ku mutima we baina al adha wa tafwiti thawab kuba yagira ibibazo cyangwa se agahinda no kuba yabura thawabu z'Imana subhanahu wa ta'ala. Ni byiza ko abantu umuntu naramuka ahuye n'ibigeragezo cyangwa se naramuka ahuye n'agahinda cyangwa se naramuka ahuye n'uburwayi kuba yagira ukwihangana kugira ngo thawabu z'Imana subhanahu wa ta'ala zitamucika cyangwa se ibihembo by'Imana subhanahu wa ta'ala bitamucika. Kubera yuko twavuze yuko iyo umuntu yahuye n'ibigeragezo cyangwa se ukwigunga cyangwa se kubura ibyishimo mu mutima, ibyiza nuko yagira sobra kandi akizera Imana subhanahu wa ta'ala. Kubera iyo mpamvu Imana subhanahu wa ta'ala imuhembera sobra cyangwa se ukwihangana yagize. Mu yindi faida tuvanamo hano, alhuznu huwa min qadari llahi subhanahu wa ta'ala, nuko agahinda cyangwa se ibibazo umuntu ashobora guhura nabyo ni qadari cyangwa se ni igeno ry'Imana subhanahu wa ta'ala. Ikindi nuko kuba umuntu i'lamu ayyuha al-mubtali annahu mabtalaka illa liyasma'u sawtaka nkuvuga ngo ugomba kumenya yuko bya bindi Imana subhanahu wa ta'ala iba yakugeragejemo cyangwa se agahinda ushobora kuba wagira cyangwa se igeragezwa ushobora kuba wagira riza riturutse ku Imana subhanahu wa ta'ala, kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala yumve ijwi ryawe kubera yuko cyangwa se ubusabe bwawe, kubera yuko ubusabe ni ibada, gusaba Imana subhanahu wa ta'ala ni ibada. Kandi iyo umuntu yahuye n'ibigeragezo cyangwa se iyo yahuye na taabu cyangwa uburwayi cyangwa agahinda, nta kindi akora usibye kugana Imana subhanahu wa ta'ala. Rero ni byiza kuba umuntu mu gihe cyose yahura n'ibigeragezo cyangwa se kuba yagira ikintu kitamushimishije kuba yazamura amaboko ye agasaba Imana subhanahu wa ta'ala. Ngira ngo muri hadisi ya cumi n'umunsi nahangaha tugarukiye, ni byiza rero kuba abantu bagira sobra, ni byiza kuba abantu bakwizera kandi bakihangana mu bigeragezo cyangwa se mu bibazo byose bashobora guhura nabyo hano ku isi. Wabillahi taufik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.